byagenze gute imva n'imvano n'iyihe nk'umuko n'iyihe kubera iki bahita mu mashiro muradusangiza ayo mateka mutubwire yego. njye nitwa Murekezi Yohani Batisita navukiye hano Impushi hafi y'iri mashiro. amateka rero yahamwe mashiro ni ahantu h'ibwami hari hatuye umwami Gahindiro ka Mibambwe. yaratuye hakurya hariya ku kigabiro aho bita ku Mana y'abakobwa. ku Mana y'abakobwa ni hano hakurya. Ngatetu 5-0 yego ya satere tuyigezemo aho bita mu mashiro ubona ko ari ahantu heza cyane. dutambikemo gakeya turebe ukuntu hateye. ibihe byiza mwese muko cyangwa 5-0 ndabasuje cyane kuko muri abantu b'ingenzi muri abagaciro cyane muri ya gahunda yacu yo gutembera igihugu. uyu munsi noneho mbareka mberekeze mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi turebe ahantu hazwi nko mu mashiro, ahantu bita mu mashiro ariko nagira ngo tuze kumenya aho kuki bahita mu mashiro, cyagenze bita kugira ngo bahite mu mashiro nk'umuko n'ihemba n'imvano n'iyihe. urabona ko ni ahantu hakiri dushyamba tumeze neza, and of course haruhukira hari akayaga. iyo utereye mbere yuko uhagera ubona kiliziya kijyanye n'amashuri ya Mpushi, ahantu ubona ko hari amahumbezi. reka tuze kumenya impamvu imva n'imvano mpamvu bahise mu mashiro. ni isatere turaba tugiye kwigeramo mu kanya turebe ahantu ubona ko hameze neza. ikintu kibura cyonyine kugira ngo ni umuriro, ariko umuriro wenda w'amashanyarazi, ariko umuriro nguyu ukomoka ku mirasire y'izuba usanga abantu turi kumva akazi kikavuga bivuze ko biri kose wenda w'amashanyarazi nturagera, ariko uyu wo kwirwanaho urahari mirasire. yego reka tuze kuhagera turebe umuntu mukuru atubwira impamvu bahita mu mashiro. mugumane natwe paka tuhageze tumenye imva n'imvano. yego ya satere tuyigezemo aho bita mu mashiro ubona ko ari ahantu heza cyane. dutambikemo gakeya turebe ukuntu hateye. ubona hashyushye abantu amabutike ubona ko ibintu bimeze neza cyane. ubona ko hari amazu no mu mashiro, ariko turaza gukenera umuntu mukuru tumubaze impamvu bahita mu mashiro, byavuye he, imva n'imvano niyihe, kuko amateka yacu ntakazime kandi dukeneye kumenya amateka tukamenya impamvu ya buri kintu cyose. turaza gushaka umuntu mukuru atubwira impamvu bahita mu mashiro, tubimenye byose tubasangize tubabwire impamvu yabyo. reka munyemerero ameze ntambagire nshaka umuntu mukuru atubwira impamvu bahita mu mashiro, byavuye byakomotse hehe. reka bandangiye umusaza ahantu hafi aha ushobora kumfasha akatubwira amateka ukuntu impamvu bahise mu mashiro, imva n'imvano niyihe. gusa ni ahantu heza itereye amaso, ubona santarari ya Mpushi, ukabona amashuri ya Mpushi. ahantu heza cyane hameze neza. reka dukomeze ntimurambirwe turebe umusaza mukuru tubwire amateka yacu ntakazime, kuko turi igihugu gikwiye kugendera ku muco. reka umusaza tubwire tumugezeho. muze muri aho twabasuye n'ahangaha. reka tubabaze, twageze ahantu ufite amatsiko yo kumenya impamvu bahita
mu mashiro byagenze gute mva n'imvano n'iyihe nk'umuko n'iyihe kubera iki bahita mu mashiro muradusangiza ayo mateka mutubwire yego. njye nitwa Murekezi Yohani Batisita navukiye hano Impushi hafi y'iri mashiro. amateka rero y'ahamwe mashiro ni ahantu h'ibwami hari hatuye umwami Gahindiro Kamibambwe yaratuye hakurya hariya ku kigabiro aho bita ku mana y'abakobwa. ku mana y'abakobwa ni hano hakurya hariya hakurya ku mana y'abakobwa niho abakobwa begerezaga ibyansi by'inka. hari abakobwa beza ibwami boza ibyansi by'inka. noneho rero umwami agatoza ingabo ze zimwe akazishyira hariya hejuru kuri Mpushi. urareba buriya musozi uriya wo hejuru urenze kiliziya hariya hejuru ndahabona harasumba ahandi cyane. noneho ubwo ngubwo ingabo zigahagarara hariya izindi zikaba hariya kwa Gahindiro Kamibambwe mu mana y'abakobwa. noneho hano aha duhagaze hari hashinze igiti. hano duhagaze hari hashinze igiti. noneho abaruguru bakarasa umwe akarasa abo ku mana y'abakobwa umwe akarasa. noneho warasa cya giti ukaba ubaye mu ngabo. uwaruguru akarasa ruguru hariya yahusha ubwo akajya ku ruhande undi yakwinjiza akajya mu ngabo. ubwo baramashaga mbese ryari mashaniro ry'abahungu. niho abahungu b'umwami batorezwaga. nuko byari bimeze. ubwo ngo hano hari rwagati noneho mbese ubwo twahita ko ari hano nyine hari ubwo niyo umuntu yakubitaga icumu agahamya n'umwambi yarasaga n'umwambi akarasa hano hariya hakurya akarasa. ubwo n'uwarwura nawe akarasa. ubwo bakareba noneho wahamije intego umwami akamushyira hariya mu ngabo ze. ubwo uwabaga yahamije umwami yamushyiraga mu ngabo ze. uwahushaga ubwo yasubiraga muri enterinoma nyine nawe urabyumva yasubiraga muri enterinoma yabaga atarafata. reka nungane n'umusaza muze nawe n'umwana witwa nde? nitwa Karanguza Joseph. njyewe nanjye navukiye hano muri mudugudu wa Gitwiko. ariko hano duhagaze bwite niho hitwa mu imashiro. hano niho mu imashiro mu mashiro. ni ukuvuga ngo ingabo mbese abana b'intore batozaga ibwami babaga bari hakurya hano mu ihinda mu mana y'abakobwa ibwami abandi bari hejuru bakaza hano duhagaze hano. n'ubu ngubu ucukuye hano wasangamo amacumu ugasangamo imyambi. hano n'ubu inka zacu iyo zirwaye tuza tugakuraho umuti yo kuvuza amafumbi kubera ko hano harimo umugina w'amacumu. noneho ni ukuvuga ngo rero iyo mana y'abakobwa nayo ni ubwami hariya hakurya hari igiti cy'imana y'abakobwa ntawe ugitema. ni urwogeza rw'ibyansi kirazira kikaziririza. ni ukuvuga ngo rero icyo giti gifite gahunda ni nyaburanga. na hano nubwo wenda hagiye muri misiyone ariko na hano hakagombeye kuba nyaburanga. hano harimo nk'uko bajya hariya hari ngo byabaye ku ngoma yande ya Gahindiro Kamibambwe. yego. wenda icyo gihe nuko imyaka tutakiyibuka ariko nayo tuyishatse twayishaka tukayivuga kuko niwe watuye hano Impushi mu mana y'abakobwa hariya hariya mu kigabiro mu mana y'abakobwa Gahindiro Kamibambwe. kimwe nk'uko Mpushi izina Mpushi aho ryakomotse naryo bishatse twabikubwira. izina Mpushi naryo ushatse twabikubwira. ubwo muntu y'amatsiko kuki numva ahantu hameze neza kuki ubwo ni mu kagari wenda tugize n'amatsiko. ni akagari ka Mpushi byarenze mashuri ahita
mu kagari ka Mpushi umudugudu nawo umudugudu iri ni Gitwiko ni umudugudu wa Gitwiko mu kagari ka Mpushi n'amateka ya Mpushi uvuze izina Mpushi naryo turabikubwira naho tubwiye gakeya bivuga ngo rero Mpushi umukobwa w'umwami kazi yarwaye ibihushi noneho baza kumucira ina baza kumutuza hariya hejuru kwa Ruganzu ruguru hariya hejuru ku kirenge hari ikirenge cya Ruganzu hariya baza kumutuzayo bamuciriye ariko bamushyizeyo ntabwo bamuciye bamutuzayo bamaze kumutuzayo noneho hari n'igihondohondo nazajya kukikwereka ubwo ndi kumva guca waga baciye umuntu waga basaho ngo bamwirukanye mu muryango ndumva nabyumvishe neza kuko yari yarwaye ibihushi nyine noneho bamugejeje hariya rero hari umuzungu witwaga Ndera bavuga ngo pushi umuzungu akavuga pushi biza kwa Mpushi umusozi bahindura Mpushi ubwo uwo muzungu aravuga ngo pushi mwete mwumva Mpushi nubwo icyo gihondo kiracyahari icyo gihondo kiracyahari rwose hariya ruguru ku kirenge cya Ruganzu hari n'ikirenge cye n'ikibuguzo cye yabugurizagaho n'ingabo n'amacumu ye aho ingabo ze zaruhukiraga akagira gutya n'inka ze zarahanyweraga rwose yabaga ashoreye inka zikanywa ikibumbiro cye kirahari ikibuguzo cye bakicara gifite ubwoba 20 nabone nka uribuka n'igisoro n'imbwa y'umunyururu w'imbwa ye n'imbwa irahari ikiryamo cy'imbwa ye ubwo naho hari igihe tuzagaruka mu tujyane turebe ku kirenge cya Ruganzu hari igihe abana bato babwiye ku kirenge abanga ibinama hema ntabwo bibaho tuzajyayo no mutubwire ni ukuri uzaze tugende tukwereke ku kirenge cya Ruganzu n'ikibuguzo ntikirasibangana tukwereka aho baguciriwe umukobwa Mpushi amateka Mpushi noneho baratangira bavuga Mpushi umusozi uhinduka naho mashiro naho mashiro aha ngaha duhagaze ni mashiro ry'abahungu aho mama mashinaniraga naha ngaha duhagaze reka tuhereka abanyarwanda aha ngaha hano niho umwami yashyiraga igiti cyangwa se indi ntego abari ku mana y'abakobwa kuri ya musozi hakurya n'abandi kuri ya musozi bakarasana ubwo urashe agahamya intego uwo ngo yaga yemerewe kujya ku rugamba uwo yahushije intego ubwo ngo ku ruhande dore Mpushi ni mwasho ni masho naho turi kumvamo kumasha no Mpushi iri hariya haruguru hariya ibwami aho bari baciriye umukobwa n'igihondohondo kirahari amateka ya Mashiro na Mpushi turabashimiye murakoze cyane yego tuvuye kureba umusaza ngo atubwire imva n'imvano ya Mashiro atubwiye byinshi kandi byiza ariko reka turebe ubundi aha Mpushi atubwiye mu mashanga atubwiye ni ikihe kintu barusha abandi reka turebe uyu mugabo atubwiye ikintu barusha abandi n'ibindi muri rusange n'icyo baratira abandi banyarwanda n'icyo bifuza undi umutekano mbere na mbere haba ikintu twarushaga abandi twajyaga dunga imyumbati ariko imyumbati yarapfuye ubu nta kintu tubasha kuba twarusha abandi mwajyaga muhinga imyumbati ariko ibyo ngibyo ntabwo ibyo ni ibisanzwe ari igihe biba bibi ariko ikindi rero wafuza wasaba abayobozi wenda bakamonye n'abandi muri rusange turasaba umuriro n'amazi mbese n'umuha n'imihanda bakadukora amateme yacu yacitse nicyo twifuza hako hari amateme ubwo hehe hari haruguru haracitse no hasi hano ku muhanda kayomboye hari amateme acitse yajyaga adufasha tugarura n'ubundi burere ariko ubu ngubu ubuhahirane ntabwo hari abantu baharazi kugisha ngo bagiye kurangura bagomba guca hano bagacisha imitwaro yabo hano n'inzira ndende zivunanye tubwiye ko mu mwasaba umuriro turi kubona hari n'amashuri kiriya kigo bacyita groupe scolaire Mpushi ubona kikeneye umuriro n'isata ikeneye umuriro ubwo akagari kari hehe akagari
kari urenze iyi santere hirya y'isantere gatoya haruguru ku ishyamba rihari haruguru ariko nako ugakena umuriro n'amazi yo kwifasha n'amazi ari na santere de sante. nko muri iki gihe se ibijyanye no guhaha muri iyi santere nk'umuntu uri ahandi ahageze yakicwa n'inzara? ndetse ntabwo akwicwa n'inzara burundu ariko hari na dukeya two kwifashisha ariko amafaranga ni menshi. nk'ikiro cy'ubugari kigeze nko ku 1,000. ibyo ni ibintu rusange bitewe n'uko peteroli yarahenze, esase yarahenze, ariko uko biri kose hano ho murahinga. ubu ikintu cyera cyane n'ahangaha ni iki ntibihe byagenze neza? undi iyo byabaye byiza kibasha kwera n'ibishyimbo, ariko ubu ngubu kubera izuba rikunda kuva rigacamo nabyo byarapfuye. ubu nta kintu mbese muri rusange twasangiza abandi bantu, natwe ni duke two kudutunga ntabwo tubasha gusagurira isoko. ubwo urumva ko iyo mihanda ikozwe, ayo matema agakorwa, umuriro ukaboneka, amazi akaboneka, uko biri kose mwajya no guhahira abandi bigakunda. hafi hari amasoko mushobora guhahiramo se mudusangize? arahari, hari Muhanga rirahari, na hano bita ku Mugina rirahari, kubera rero amahanda yacitse ntabwo tubasha kugerayo. urumva ko ni ukurya ibyo mwahinze nabyo bikeya ubundi mukaryama, ariko abayobozi barabyumva kuko igihugu gikunda abanyarwanda kandi twizeye ko bizakunda. ahantu hari ishuri, hakaba hari kiliziya, urumva hari n'akagari, birumvikana ko n'igihe kitarajya ariko bizakunda. turabashimiye rero.